harabantu rero baze gufata umureti bakawubirindura bagahita bawubirindura nyine gutya nanone kuri abantu bikoraga je ntabwo ndagira kuri iyo level ariko abantu biga muri action college bo rwose ako kanya bavamo harabimenye je nuko ndi umunyamakuru nyine bikora nka side hustle no kwirwanaho ubimenye amino uje muri action kwiga mu gihe gito we wayitumimenye urabona ko iyo bita basic knowledge nuko uzamurane n'agatunguru arendera nkumvire ekiro n'agatunguru hejo Kwenye vegetables. Terekeho, wone ni tereke. Nada yangu. Una mattina, ta la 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 la. Oh bella ciao, bella ciao, bella. Wow. Gana action, nibu shaka kwege ndeme yana action. Itwa Lorenzo, Lorenzo Musanga, mfura Christian. Iyo mbabwira ko nzi guteka cyangwa se mukumva abantu babihwihwisa ngo Lorenzo azi ibintu by'igikoni n'umushefu hari icyo babashatse kuvuga ngiye kubikora hano muri bandi muri Action College ndi kumwe n'abanyeshuri biga guteka hano n'abashefu babigisha ariko nanjye mfite isomo ryo gutanga nashaka kubatekera umureti murebe icyo bita vegetable omelette gukata guteka kuvanga ibintu byose kumena amagina byigiye muri Action College Reka nkarabe intoki isuku ni ingenzi. Ntabwo nshaka kwambaraga gahari igihe zituma utaba comfortable cyangwa se uzihindura buri kanya. Ni byiza kubanza gukaraba intoki mu gihe utagiye gukoresha ga. Reka nkarabe intoki ubundi nze ibintu bijyemo neza. Urashaka kumbaza iki? Umunyeshuri wawe ko mbona nta nzara ufite ngiye gukaraba iki kudasa nabi. Wenda nkuvuge nk'inzara zirimo umwanda. Inzara ntabwo umushefu bamurekomanda kugira inzara ko inzara zibika umwanda. So urazica ariko nanone nubwo nakarabye mu kanya andi mu bindi bintu gukaraba intoki n'uguhozaho nako kanya aba hajemo amatemba buzi yaturutse hano mu kiganza hagati cyangwa se nasuje n'umuntu so gukaraba intoki buri kanya ni recommendation y'igikoni ibyo ni ihame ry'umwuga anya ntabwo nshaka isaboniza guhumura mu byo ndaza kuba ndi gutegura so gukaraba isaboni ntabwo ari ngombwa mu gihe ukarabye kenshi gashoboka kuko nari nakarabye na kare ngiye kwanza no gukata gutegura gukora babyita mise en place gutegura ibyo gukoresha byitwa gukora mise en place mise en place no vango no gutegura ibyo uri bukoreshe ku buryo n'ubuye gushyira mu mavuta byose babiteguye biteguye ntabwo itegeko kubikata mbere byose bikabiteguye ku buryo niba umaze gushyiramo bimwe ntago ujya kongera gukata ibindi no guhata sibyo so karoti rero ngiyi nayo nayihase mbere rashaka gukora icyo bita vegetable omelette vegetable rero imboga ni karoti n'igitunguru na poivron ni nyanya nizo mboga noneho ndakoreshamo amagi ndakoresha amagi ane kuko ninge nawe nge ndya amagi abiri gusa nawe ushora kurya amagi abiri tubihurijamo kugira ngo biduhaze neza turakoresha amagi angahe amagi ane so iyi karoti rero dore uko nyikata ntabwo nkunda gukoresha wa mutima wa karoti arakano k'imbere karura kataryoha ko muri karoti nge rero nyikata nsa nkaho durabona ukuntu nyi crack inze nyimenye urabona umutima usigaramo imbere uyu mutima ntabwo uryoha muri yuri gutegura ibintu by'imboga n'amasalade bya karoti umushefu w'umwuga ntabwo guhereza uyu mutima imbere kuko ntabwo uryoha nge prefera kuvanamo ugakoraho icyo gice cy'inyuma gusa iki cy'inyuma ni cyo ukoresha uyu mutima w'imbere ngewe rwose ntabwo ndyohera ryo ni ibanga ryanjye buri mushefu wese agira ibanga rye rituma akora ibintu ariko bikaba ko unafite n'amafaranga umugani w'akasuku ni ukuvuga ngo ibintu ntukabyinjiremo ukennye niba ukennye uyu mutima urawusabwa cyane biba byinshi ariko ubundi ntakennye rwose nshobora kubikora gutya uyu mutima nkawusiga ku ruhande rero maze kubikora gutya urabona nabikurakinze bizarre icyo nkora mba ngiye kubikata kandi kuko ari vegetables by'umureti ukata tunini umushefu iyo ukata intoki zigira gutya urazibendekereza kugira ngo utazikata urabona mfatisha inzara icyuma kimanukana hano ibyuma biba bikeye cyane by'abashefu so ndabikata nyine mitwe y'intoki naraziciye so ukagira utya kata nyine ugakata tunini kasuka duco babyita gucopinga nyine gucopinga no gukata niyo mpamvu yibayita chopping board cyangwa cutting board kana akantu k'ingenzi cyane mu gikoni cyawe uragafite cyangwa urya bya kadogo nari gikoni ufite abarwana n'imbabura myotsi wayeho nabi cyane kana bivana inyamasheke kana kandi kagahungu ayonji wawe ni bonja pe karoti ntabwo nkoresha nyinshi urabona wa mutima ndawuretse
fita aho kubishyira hangaha so kiri ngiye gukatana igitunguru igitunguru kirasabwa cyane mu mureti ko cyongeramo flavor n'uburyohe nyine igitunguru kiraryoha so nacyo kugikata nacyo kugikata ngira technique ngiyewe banza kugira urutya urumva urabona gutya ngikasemo kabiri sibyo uko ngikasemo kabiri kugira nkate duto ndaza nkongera nkagira urutya uko nihengetse namara kugikata gutya ngahita noneho ngenda nkora mu dusega imagutya noneho ngahita I do this kwa kuri nako none kunse tuba duto ibi ntabwo ushobora kwimenya utarabyize ibi ni ibintu by'igikoni tuba twarabyize iki nacyo ndongera mbere reka ngira utya riga ndabizi ko ibintu bikoze bahita bikata ikiganza so uzandusha ikidage undushe kwigisha ariko ibintu by'igikoni byo ibi ni ibintu byanjye rwose by'igikoni ndi umushefu ibintu wabona ibitunguru byanjye ndabifite ntabwo nkoresha byinshi cyane aga poivro ntabwo ashyiramo nyinshi poivro bundi mu cyongereza bayita green bell pepper green kubera ko ari icyatsi bell urabona ibikozwe nk'inzogera pepper ni kundi babyita hari n'izi umuhondo zo bazita yellow bell pepper hanyuma hari n'izi umutuku bazita red bell pepper niko tubyita nyine grocery tugira amaterime yaho n'indimi tuba dukoresha zo mu gikoni izi mbuto ntabwo ziribwa ntabwo zitekwa ntabwo ziba zikeneye dukeneye veggies dukeneye igice cy'icyatsi nicyo dukeneye nabwo ndakata nyine ushoboka tukushaka urumva gukata byo rwose ni skills rusange umuntu wese abizi n'abatetsi bo mu cyaro hari igihe usanga nyine umuntu yariteretse abizi ariko umuntu wo mu cyaro atinya ukate gukata nk'abashefu kweri kuri kiriya cyuma iriya ndiga undi mu cyaro icyuma cyita ngo ni indiga cyangwa se umushyo imurenge mu cyita ngo iki imurenge icyuma ni icyuma n'ubundi gusa iyo cya iba ca icyuma imurenge kwagira ngo ni hafi n'umukinigi wa twe turavuga ngo mpani iyo ndiga mu kinigi ariko ijambo ryanjye ryo ry'ikinyamurenge ubwo cyita imbugita imbugita okay good urabona amaze gukata imurenge kandi kimwe n'abanyarwanda n'abandi bantu bose bagomba kwiga none mise en place umaze gukata imaze gukata poivron umaze gukata karoti ndetse n'ibitunguru urabona bidasa neza urabona ko biri colorful ushaka wahita ubirya très bien inyanya rero nazo kuzikata ni skills ukuzibona zirasukuye nazogeje iyo urukora umureti urunyanya rugira igice cy'inyuma rukajyana ibice by'imbere biba birimo imbuto ubona by'amazi biriya rero nabyo iyo udakennye ntabwo ubikoresha kuko ukeneye vegetables biriya by'amazi biriya ntabwo ubikeneye bituma nyine umureti ubamo amazi menshi kandi ntabwo biba ari ngombwa so kugira ngo rero bitaza mubikora gute urunyanya ushobora kurukata narwo ubereretse gutya urumva ukamera nk'uru kuruhata or iki cy'inyuma nicyo dukeneye ibi ngibi by'imbere ariko nyine nibona budget yawe ikiri nyine yayindi ushobora nyine siko ajya kubwira ati ibintu bisaba amafaranga ntabwo ugomba kujugunya ariko nko muri hoteli bino nyine ntabwo wabikoresha tu ntabwo bikenerwa nubwo ngo urabona ko nibura ibintu by'amazi ntabwo birimo oya mu gikoni ni ngombwa kugira amerwe uriye buri kanya byatuma ibyo unateka udashobora kubirya ntabwo uriya mu gikoni turekomanda abantu nyine kurya buri kanya ngo nshoneho ushobora gutuma nkukorera gutegurira ifunguro nturirye ukarisigaza kandi byambabaza gukora iba ryamvune so ihangane rero bigutera ipfa ugiremo akantu k'inzara ibintu ariko bigiye kugenda neza mu kanya umureti ntabwo ugora iyo umaze gukora mise en place biba birangiye so ubu umaze gukora mise en place yanjye nuba nta kintu nsigaje uretse gukurakinga amagi igi rero amagi ngiye kuyamenera muri aka bowl ndamenesha icyuma ubwo buri mushefu agira uko amena hari umuntu ushobora gufata agahita akubitana agahita amena bigakunda ariko njye hano ntabwo ariko mena njyewe rwose ni gakondo dore bagira batya sibyo hari n'abantu kumena amagi batabizi batya hari n'udukoresho twabugenewe tumena amagi ariko si ngombwa nabwiye ko ndi bukoresha amagi ane nubwo hano mfitemo atanu abwirini naza kuritogosa ndirishe imvange nimugoroba sibyo amagi uku kuntu bayagira gutya babyita kuya whiskinga cyangwa se kuyakubita whiskinga kuyakubita rero cyangwa se beating eggs
I'm beating eggs. Kuya kuita yeno kumuvuga mti nyagwana. Ayo sana amateri. Whiskingi chete tukole shaka boro bita whisky. Arakano wana kameze. Burcha kabaga fite kutkuma tuje tu mezukuno. Hano na bonga fite. Kada bajenda baso karagamo buri. Kada kuita whisky. Ariko gakondo ngewe nkoresha ifoke urabona amaze kuyakubita umureti rero burya hari abantu baburya nta munyu ariko ngewe nkenera umunyu udakiramo mwije kandi gaci ya ya ari kwigisha gutera umunyu akawana akawana ngari gutanga umureti yari iteretse urumva yaka atangiye kwigisha nabonaga birenze ajya gukora ibintu yabanje umunyu mu safuriya nuko umunyu mu isafuri yakoze naro yawaruye watandukanye rwose umeze nk'ibijumba ari yumvira wagira ngo arumyibuye ngo ngo ya ndoro yawe nawe nsije ukiri yakoze yari savu ngo ya ngo ya pe nizera ko utakubira ah humura ari utameze nka yakabintu cya bo riga ubu ngubu rero mise en place yarangiye ubu ngubu tuvuye tugiye muri business yanya ndakenera umuntu w'umusushef wo kumfasha kuzajya mpereza ibya mpereza umushef wese akenera umusushef nkunda kurya amavuta ya vegetable oil kuko bavuga ko ari amavuta atera ibibazo by'intuza by'amagute ibintu byinshi ngikoresha amavuta aya ni amavuta ya olive oil amavuta atagira ibintu re byinshi n'amakolesterol cyane babyita olivier bira biti byeraho huile d'olive babyita les oliviers ni nkibyo ni nk'imizabivu imizabivu ni imbuto nyine zivamo vin ariko ibingi bivuga ngo les oliviers nabyo bivamo nanone imbuto zitwa olive bakoreshamo bakoramo donc wine cyangwa se imivinyu ariko binavamo n'amavuta nyine ibabyita olive oil cyangwa se huile d'olive ariko mu gitaliyani tubyita buri inteko nyinshi ziva mu Butaliyani tubyita ngo ni banza kumva ko ipano yashushe tubyita ngo ni amavuta tuyita ngo ni oil bono olio bono urabanza upime kugira ngo ataba menshi koreshe moduke buri umureti ntabwo ukenera amavuta menshi icyo ukora ahubwo ni ukugira ngo nyine umureti udafata ku ipano kuko n'amagi buriya amagi yigiramo amavuta ni nko kuyitosa igi riba ari gifite amavuta naryo so ntabwo ukeneye menshi kugira ngo ipanu ibigize urabona ko yashyushye byarangiye rero umusushef hereza izo vegetables ubundi ushaka kuyivangira mu kintu kimwe ukayivangavanga si byo akana ko baragakoresha kano niko dukoresha umureti ushaka kuyivangira mu kintu kimwe ukaza ushyira urambura hano ku ipanu ariko njye nkunda vegetables zihiye hari abantu bazikunda zidahiye ariko njye nzikunda zihiye zidahiye cyane ku buryo karoti iryo ukumvira crunch aribyo dukora nibyo dukora bigifite ubuzima bikiri fresh bitanye cyane nko kubabura nabwo kurya neza ngo uriye neza nk'intungamubiri cyane cyane rwose n'urucabana mani mfashe simbe nka yaka hari kuri kamera nkuri bitangaza ariko ushobora kujya kuri kamera rwego tubaye akamuhana na kurayi ibintu urabizi n'uburyo babikase byanditse kubizi amavuta ari guhumura gute urumva ko impumuro ntago ibikabije haya amavuta nyine wumva ari guhumurira inzu yose njye nkoresha olio bono na amataliyani nyine iyo bita pomace ni olive ni huile d'olive urabibona ariko rero nanone buriya no gutekera ku ipanu nziza ugatekera mu gikoni cyiza nk'iyi kwiziniyeri iri hano biroroha ariko gutekera kukababura upfunetsa cyangwa se kugishiga nk'abantu bo mu cyaro tubarya umureti gusa watekera umureti ku nkwi n'amashiga ngo tubashyiraho ipanu umuriro utagabanya ngo wongere k'agahungu kanjye iyo kari guteka ibishyimbo ku mbabura ubugira ngo karimo karagutsa nk'icyogajuru urabona kuriya kigenda gita amapiyese nako kaba kiyiye abantu bakora ibintu bigurira kanagira ibindi hari hano iki gikoni ibintu turimo gukora ibi ni ibintu nyine ngiye ibintu biri basic mba nize nk'iminsi mike ndashaka ko umbwira nk'umuntu wabyize urakongera wabyize yego ubimenye ute ko igihe kigeze cyo gushyiramo amagi ubirembo biroroha bikanahumura urabona nk'inyanya inyanya urabona ko zoroshye si byo karoti urabona ko nazo zatangiye koroha n'ibitunguru donc urabibona ko niba rarirahinduka ibitunguru se byasaga gutya oya urabona ko nyine byahindutse irangire burya afatitse ibintu rero rigane nk'ibintu ntabwo wabigerageza ubigerageje wahita ubimena aho uku ni ukubirindura bya gishefu ibingibi n'abashefu bari hano
barabizi ko ibintu ari skill ya danje oya rigaye baba we ora sha rigaye ari kumenye ko atari ibintu ntago byoroshye nko kubibona cineke dore dore bagira batya sibyo hari ukuntu ugenda ukagaruka gutya no kwigana ibyo byarakoraga nokwiga ibintu ibintu babigoye cyane nyine ngomereza ka kabol karimo amagi hari abantu bakora umurete bagakora special irimo ni filite ariko nyina nkunda kurya amafilite amafilite naho mfasha kano mfasha kano gaspatula kitwa gaspatula spatula spatula nakamamiyo nakamamiyo kumurete kamamiyo k'icyuma ako kabirindura umurete nyine kagenda ko bendura gakeye gakeye njye nkarya rero wowe ntubu murji nkanje ahubwo wowe aba umwari w'umushefu iga guteka Perezio spatula njye none isomo rikomeze bunaye nasuye nyine abashefu hano muri Action College n'abantu biga guteka babyita ubundi umwuga wo guteka babyita culinary arts culinary arts amenye njye guteka nk'imireti guteka ibiryo ama buffet hakabamo ibintu bya patisserie byo gukora imigati urabona nk'aho bamaze gukora iyo cake ona nkiyo keke bamaze gukora aho ngaho ibyo byabyita patisserie cyangwa se baking ni myuga n'umwuga wo kuvanga ifarini kabisa ugakura umugati neza cyane ibyo bintu byose barabyigisha muri akisho barabyigisha byose abanyeshuri koko murabyiga ibyo bintu byose ntakwikirije tukabyumvara yego none se mubona namwe muri kubimenya nka Lorenzo cyangwa mumeze nkanje namwe nta se najye ko ndo umwigashaho abagaba nyine abane bo bazajya bakora abya ko twakiriye coga mu butsongera kwakende coga mu ryarira ni twongera kwakende coga mu Rwanda zijya zishira bo bazajya bajya mu mahoteli ha abantu ukubona hano bo bazabakira umwami w'ubwongereza ndakurahiye nabakiriho cyangwa haragiye hundi ko barahazaba hariho nka King William King William ni uzaba uriho tu ni hongera kuba coga mu Rwanda no bazamutekera none se mureta urugumura n'urugumura yabimeze neza urabona ko amagi agenda agabanuka hejuru nyina agenda agenda komera binasa neza zabisa neza cyane bisa neza urabona ko biteye apeti ndumva nabirya bimeze gutya bitarantashye hari abantu rero baze gufata umureti bakawubirindura bagahita bawubirindura nyine gutya nanone kuri abantu bikoraga njye ntabwo ndagira kuri iyo level ariko abantu biga muri Action College bo rwose ako kanya bavamo barabimenya njye nuko ndi umunyamakuru nyine mbikora nka side hustle no kwirwanaho ubimenye amino uje muri action kwiga mu gihe gito we wahita ubimenya urabona ko iyo wita basic basic knowledge nkuko rero maze kugira gutya rero numureti hejuru utangiye kumuka fashe kano gaspatura mu mpereza isahani yo kubirinduriraho isahani kwiye kuri ipanu nabirinduriraho kuko iyo mureti kuko natetse muke kandi utarimo ibifiriti wa wagize tubize yo spatura ntashiriza ngarura iyo spatura ntashiriza mucakirisane yo kubirinduriraho cyangwa umupfundikizo wifukuyemo gato urajyamo urajyamo kandebe igira banashonje igira ukubigize turye ko biryoshye mu makantu kagoye ntacyo ntacyo ntakibazo ntakibazo byagiyeho biracyameze neza humura uragenda ro wongera kugira gutya kwararika gutya gake gake ariko abuze gato ngo we nk'uwayakamenya nakoreye ku muriro mwinshi wandangaje uyu mwotsi urabona uzamutse naga karoti kaguye ku muriro njye nta kibazo mfite njye ntegereje kurya oya humura icyo nzi cyo ku kintu cyitwa kuryoshya ngira urutoki buriya no guteka mo nyine n'impano bigira tushe nibyo buriya hari abantu batazi gukora ibintu by'amaboko bro nanjye buriya ibintu byinshi nkora nibyo nikoreshereza umuntu ibintu bisaba gukoresha amaboko urandi umuntu guhame amaboko ampame nibyo byawe nubwo ngo ufite option B mu gihe wabona mu itangazo ariko n'umuntu wanaho nanjye ndawufite ubwo nyine ibintu kubikora side hustle ariko iyambere wa mbere nyine gukoresha amaboko ariko unavuga biragaragara ko byose ubizi koro no magasane kogeje ko ku agasane kameze neza kogeje ko kwaruriraho kugira ngo ngaburiro bita rugajurigani rugajurigani na mugaburi iwanje rugajurigani mugaburi muri Action College sha bayo kweri ibyo uteka bicyo rero mvuga ntegereje kureba fasha fasha ari umushefu cyangwa se ameze na kadogo iwanje ari tandukaniro rya kadogo cyangwa se meze nka yaka umushefu ni umuntu wambara munzimirize munzimirize umuriro mpereza ya spatula
yego itaburiya agacinza agakaraba akaza agatakira mu byo kumunga agateka agahisha akagabura hanyuma umukado ni kwa kunyica n'ibyuya ntakine itayo ubundi akagenda akava guteka ibyo atetse n'ahantu cyangwa abantu barwaye mu nda kwa kwiteka mu nda atakoze neza rero ibintu by'ubushefu n'ibintu bitunze abantu benshi ku isi abantu bakora mu hoteli bayo amafaranga benshi kiza ukazagitekera abantu ibintu bifite specialty yawe n'umuntu wabyize ugatangira gukorera amafaranga twe turabanyamakuru ariko tekereza amafaranga tujyamo nuko tuba dukurikiye iyo nteko nziza bambwiye rero yuko abanyeshuri b'abahanga ari abize muri Action College reka nze Lorenzo nyuma yo gutegura umureti yatetse Lorenzo wahise ngo ni bayita vegetable omelette ni umureti urimo amagi n'imboga urabona ko nshyizeho n'agatunguru ka salade aka n'agatunguru k'umweru bayitwa white onion n'agatunguru k'umweru amerwe mfite hari ikintu nshaka kujurira nge ndumburye ubu rero ushobora gufata ifoke ugafata na couteau ukaguta ukaguta ugakeye twahinduranya gutya isahani kandi kubona umureti wawe ari wo mwinshi arakaje umura umura bamereza kandi gafoke taka kankoresha gakutu oya fata oya fata kuto ufata kuto kazamura nje kankoresha nk'ikiko no kuvuga ngo nyine ukataho gutya ukazamura naka gasalade kagasalade kagatunguru mhm none ngakata narangiza uzamurane n'agatunguru rendera nkumvire ekirona gatunguru hejo ko ni vegetables terekeho ubundi ni tereke Una mattina ta la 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 oh bella ciao bella ciao bella wow le kambeni ya saka ibintu kuvuga kananye manza ndiye ho gato nabwo nagutekeye gusanye nabwo nari saa 6 so ibinyi bi rero murabona ko guteka ni ibintu byoroha kandi bitamara igihe kirekire Shami ya Action College dukoreyemo ni rya hani Remera muri Sare Motor Kicukiro barahari cyane hari indi Shami ya Action College hanyuma abakaba kandi Nyabugogo barahari no mu mujyi nyine muri Chic ariko baba imusanze Action College iri Kayonza ubwo ni mu burasirazuba Action College kandi iri Rubavu n'ahandi henshi mu gihugu tuzagera mu gihe kiri imbere ariko urabona ko Action College hari ibintu byinshi wakwiga pe cyane abantu baribuka yuko aho hose uramutse utari ikigali muri aya mashami Lorenzo agarutseho cyangwa se mu ntara Rubavu Umusanze ndetse na Kayonza reka nkwibutse ko bacumikira abahungu n'abakobwa ushaka kuvuga ati mu rugo ni Rusizi nta shami rihari waza mu ishami wenda rya Rubavu bakagucumbikira ukiga ibyo ushaka bijyanye na culinary arts cyangwa se gutegura bijyanye n'amafunguro ubwo bahazamo n'ibyo kunywa birumvikana cyane cyane no gukora amajwi n'abimeze neza cyane banigisha no gukora amakawa cyane cyane ibyo rero ni umwihariko wa Action College Lorenzo ndagushimiye ko thank you so much uziguteka urakoze cyane nawe wakoze kuryoherwa n'ifunguro natetse vegetable omelette go muri Action College bakomeze bigisha neza guteka kugira ngo abanyarwanda bakomeze barye neza mu ma restaurant no mu hoteli fate hano mwanzuro ko kugira ngo umugore wanje nzabe ndu mugabo uri romantic wanje mu rugo wa mugabo wicara umugore we akambwira ati sheri wantekeye akareke ntaka umva Lorenzo tujye gutetse umukobwa ahita kumva ari ibintu ni urucabana ahubwo se ngo twaye umwe ngo twaye babiri ubwo ukagira ukazantwara undi mukobwa ngomba kwiga guteka kugira ngo nanjye njye muhakea cyane utekereshe rwanjye si ngombwa kubikora nk'akazi urenabikeneye mu rugo wa mukobwa wa muhungu abana bawe umugore wawe umugabo wawe ugateka cyangwa se na famiye yawe mama wawe papa wawe basaza bawe barumuna bawe bashiki bawe ukabatekera indyo nziza bakishima baravuga ngo mu mupira ngo a team that eats together stays
ikipe isangira iririra hamwe iragumana ibyo kurya ni ibintu bihuza abantu niyo mpamvu abantu bajya kuri date bakajya mu maresha exactly ibyo kurya ni ingenzi ibyo kurya biduhame wa fura biduhame dushime n'abashefu n'abanyeshuri ba hano muri Action College badufashe no kudutegurira ibyo kurya twakoresheje ibyo kurya bye bye guys see you next time Nibushaka kwegendemeya na action ushaka